Harya cita nagusekeje ukuntu Soroba yampaye pad kuri anniversaire y'umwaka ushize. Urabeshya! Wallahi warasuru izifunze gutya. So wabonye ayifite, ubona ko agiye kujya mu mihango. Namuhaye ipad. Ye. Fata. Imyaka ni iyanjye. Ni icyo ubona kigiye gukurikiraho? Kigiye gukurikiraho, njye nshaka kuzubaka famille, nkagira umugabo, nkagira n'abana. Urashaka gufungura chapitre yo kurongorwa, ukaba umugore w'umuntu? Sha, ni ukuri. Ni iki kikweretse ko Aisha noneho ageze igihe cyo kuba yaba umugore w'umuntu? Njye nakundanye n'umuntu wo muri industry. Washakaga kurongorwa? Yego. Bipfira he? Mbaza impamvu. Twari tunabufite n'isaha n'itariki. Bwapfuye gute rero? Bwagiye gucya, numva sister w'umugabo arampamagaye, kumva yari afite umugore, ntabwo agomba kunjyana, yari bunjyane he ko ngewe ukuntu ngana gutya, imyaka mfite? Gahunda nyine ni uko zimeze nyine, ngiye gukora ubukwe. Akora ubukwe, arabyara, afite famille, ameze neza, arariwe. Wabyakiriye gute? Iyo niyo dépression nzi. Cheetah Magic.